Ariko jyewe muransetsa, ngo yabimennye? Buriya yabimennye ahubwo. Oya, ntabwo papa yamena ibiryo ariko. Ahubwo Ahubwo biratangaje. biratangaje. Imyumbati, uri kumva, imyumbati mu masegonda 3 naho imyumbati ni Harya twe twatetse imyumbati? Iyi niyo. None se kandi imyumbati bisa ngo unayirye witonze? Ndakubwiye ngo Bamuzanira igikoma. Inzara azanye Oya, papa ntisanzwe. bamuroze no si. Ahubwo reka noneho mbahe n'akandi gapapa. Tubwire. Ntibyarangiriye aho, ngo yabimennye, yarenzeho akanuma n'akajage k'igikoma. Yesu we! Mwiriwe mata. Mwiriwe neza. Amakuru? Amakuru ni meza, ni karibu. Mwiriwe neza. Yego, ni amahoro. Ndarushye. Mwebwe se mwiriwe mu? Ariko turahari, akazi ka uno munsi kambanye kanini cyane, narushye, reka sinakubwira. Kubera uko nakoze akazi kenshi rero, ndumva imbaraga zashize kandi ndashonje. Ihangane, ndaje, reka nze murebe. Gerageza, gerageza. Ndarushye, ndashonje, sinzi ko ndibubone ibiryo bimpagije pe. Shyikira mugabo mwiza, ngaho urebe uko mwigenza, reka nze Wese nkarabe. Wariye? Oya, nari ngutegereje, reka nkarabe nze dusangire. Ngaho karabuze turye, ndabona. Yego. Karaba, karaba vuba, karaba vuba udatinda. Mbaye nka data. Nawe wakabije guteka duke usanga. Suboza ibiki? Noneho bashizemo iki? Ubuki. Ariko nawe watetse dukeya. Ntabwo ari duke, nibyo nsanze. Kwa mugabo mwiza, sinzi icyakubayeho. Nawe ujya kuzana ibindi. Ibindi si uyobewe uko yanganaga? Uyobewe uko twayihashye ingana? Ntacyo, ugenda uzane ka kajage k'igikoma ninywere, ndumva. Eh, baba data we! Nse mwariye. Aha. Ihangane nawe nimba utaye gusa wowe waba ndabazi mwamwariye n'ibyaraye. Ngaho reba. Naka si keza, reba se. Ese mama, aya mafoto wayakuye? Ehe, reka njyewe mujye mumenya ko ndi uwa vision. Kari meza cyane. Akazi. None aka Akazi gakobwa keza. karasa neza. Reka nkwereke n'akandi. Urimo uravuga utarareba noneho. Kwereka. Hari ako ngiye kukwereka ukavuga uti: "Mbega mama w'umusitari!" Mama nawe atubanye umusitari. Reka nze mbikwereke. Uretse kubera amafoto menshi mfitemo aha. Reba. Mama, N'ikipe iyi foto noza. irasa neza, iranakeye. Urakabona? Si keza? Umva, ni keza. Reba kandi kare, reba. Mama, iyi foto ugomba kuyima nanjye nkayipositinga pe. Si keza? Ubundi se mujya mu rugo mufite mama wanyu mwiza? Umva, turabizi. Cyangwa muransuzugura kubera ko ndi mama wanyu, mukumva ari ibintu bisanzwe? Mama, twumvaga rero umuntu uri aho usanzwe, none ego mama. Witonde. Fashe n'igikombe. Umva, ndarenze, reka mbahe agapapa. Akahe? Nari nibagiwe kubabwira ibintu byambayeho rero. Tubwire se, kuri guseka, tubwire. Aka kanya ndimo ndaseka, ariko mu kanya nari numiwe, natangaye, nashobewe. Umizwe n'iki se? Se mama, nawe ari kutwicisha amatsiko. Ariko wowe mfite ubwoba ko uri bumvemo. Oya, Akabanga ntabwo ari ibyo kuvuga. Ni ibiki se mama? Wowe na so sinjya mbizera. Ni kuri papa? Eh, Gusa ubwo ni ibiki? Cyangwa nibwirire Ubedi Oya. gusa. Mama, nose nanjye mbwira Ntabwo uri rwose. bubivuge. Bagira amagambo menshi. Agira amagambo noneho kuri se ntabwo njya Mama, mwizera. ni ukuri kw'Imana ntabwo mbivuga. Umva ibintu bimbayeho: papa wanyu ave ku kazi azambwira ngo arashonje, mumenyereye ko dusangira, njye kuzana ibiryo mbitereke aha ku meza, nirukanke ngo ngiye gukaraba ngo nze dusangire, mwokagira Imana. Ese habaye iki? Ibyo si ibisanzwe. Nawe nyine ibibazo, ibintu byanyumije. Ese mama, habaye iki? Se ahise abimena, ahise akora iki? Nanjye Akabimena nabanje se gutekereza ibyo utekereje. Se akabimena se si mwasangiye nyine? Nagiye gukaraba, nta n'amasegonda namazeyo, nza niruka nyine ngo yanegereje, nakomeza kumwicisha inzara n'ipfa ije mu kanya nko guhumbya. Oya, byari Usanga se byiza. biri. Nsanga isahani rero. Ego Mana yanjye, ese ubwo papa yaba yabishyize he? Yase habaye iki ko nari ngiye gukaraba nkubwira ngo nze Oya, dusangire? ubwo wasanga wenda hari umuntu waje akabimuha. Wamwumvise? Basanga bimenye ahubwo. Aya mama, ntabwo papa, si ubwo papa Buriya biramenetse ko yabikora. Buriya biramenetse, ashaka ukuntu nyine bigira ukuntu utabimenye. Ibaze yabira agahita abimara. Ntabwo yaba yabimenye. Iyo bimenetse se ntabwo ubona aho Oya, hari ukuntu byamenetse? yatoraguye agatarenze igipangu, dore ko yari ari no hanze. Oya, nane Arenze ntabwo papa igipangu. yamena ibiryo. Atabimena ariko. Amena ibiryo se ni Yanakemera uruhinja? Akabitoragura akabirya. Cyangwa Ni mama uruhinja se? yariyemo urumogi rutuma agira peri. Ahubwo icyo nicyo ashaka gukurikirana, ntabwo iriya Si ibyo peti biryo byaba nyimenyereye. byagiye he? Iriya peti si Nese ubwo inyimenyereye. mama ukibibona wahise wifata ute? Numiwe, ndatangara, murumva ndabihuye. Njye naseka nkareka nkagwa Uzi hasi. ibintu ariko jyewe muransetsa ngo yabimennye. Buriya yabimennye ahubwo. Oya, ntabwo papa yamena ibiryo ariko. Nase- Ahubwo ni gute warya biratangaje. imyumbati, uri kumva imyumbati mu masegonda 3, none imyumbati nini? Harya si twe twatetse imyumbati? Niyo. None se kandi imyumbati bisa ngo unayirye witonze? Ndakubwiye ngo Bamuzaniye igikoma. inzara azanye Oya, papa ntisanzwe. bamuroze. None se Ahubwo reka noneho mbahe n'akandi gapapa. Tubwire. Ntibyarangiriye aho, ngo yabimennye, yarenzeho akanuma n'akajage k'igikoma. Yesu we!